Ni ba bahungu bataryama, niyo gang mbarizwamo. Nkwica upfubu none samba system ndasilamu, ni ruzungu sinsamari genge tree nka Pilato. Ninde nk'ubu waza undwanya bisuzwe no muri bato, eh. Gang yanjye top kasubirwamo igitombo, style yanjye noma nyikoma nsoje igistrong. Danger, mana yanjye. Niko se? Bite Shanzara? Gute? Amakuru. Bareba ako se ko wabuze? Ni ubukene, ntabwo ari ukubura Ubukene, kubw'ubushake. Ubundi ni gute umuntu akena nkawe? Erega mba ndi mu kazi kenshi, ni Bareba. ubukene bwarangije n'akazi karabuze, ni ukwirirwa mpingahingana. Ukirirwa n'iwanyu ntunagere street bus? Ndetse nahagera magera nikize, nta cupa, nta kintu. Wagera mani nk'abantu babaniga n'ubundi umuntu akakurabura. Abantu babaniga ibyo bintu rero njye narabuze, ibyo by'ubuniga byarabuze. Aha noneho reka nkurabure akantu tugiye gukora nuko Eh. akarya, sibyo? Akantu tugiye gukora? Eh, akantu tugiye gukora, ewana. Kavamo amafaranga se ko icyo Akira 100 ikibazo ku munsi. mfite 100 ni ku amafaranga. munsi. 100 ku munsi? Eh. Iyo ni comedy. Si ukorera 500 cy'ubuyede ku munsi? Nacyo cyarabuze hehe? Uretse nkwereke. Eh. Uretse nkwereke. Nyereka, reka ndebe rwose. Utu tuntu iwanyu turahaba. Utuntu se icyo si ikibiriti mwara, hari urugo rutakigira. Ni utuntu. Eh. Utu Ese tuntu. ibyo ngibyo bibamo amafaranga ko bibamo imyanda? Hasi tonde ngusobanurire, gabanya ubuganga. Eh, Utu tuntu eh, ahangaha eh. ufata imyambi. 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 N'amasaka. N'amasaka. Aha hasi ukahaca. Ukahaca? Ukahaca. Nese ubwo imyambi yafatanye? Aha hasi tonde ngusobanurire ukuntu ibintu bimeze. Eh. Wamara kuhaca rero, dore ukuntu ibintu bigenda. Ufata imyambi ukayishyira hasi, Eh. sibyo? Eh. Warangiza ugafata n'amasaka ukayashyira hejuru, ugashyiraho akantu bita super glue, bigafatana. Eh. Byamara gufatana rero, Ngabikore nyine, bifatanishe turebe. Usitonde, gabanya urusaku. Byamara gufatana, Mfite inyota y'amafaranga. Itonde, si byamaze gufatana? Eh. Eh, uzazana n'utundi nkatwo, urumva? Ikibazo mfite ni icy'amafaranga rwose, niyo yaba ari ukwica umuntu umbwire. Nabyo bizazana. Umbwire. Dore n'utu ngutu nyine, ndabona ko two Eh. turimo imyambi, sibyo? Urabibonye? Ah, iyi myambi ho Harimo nayibonye. utuntu tw'imyambi tu. Eh. Eh. Ahangaha harimo amasaka n'imyambi. Eh. Ahangaha harimo imyambi gusa. Eh. Ahangaha harimo imyambi gusa. Eh, hanyuma noneho tugiye kujya dukora ikintu bita guturira abantu. Abantu? Eh. Ase ubu tuzababona? Ku munsi w'isoko wa kintu tuzajya tugenda hariya ku muhanda Kandi gutya koko gutya. mu gacurabwenge ryaremye njya mbibona abantu babikina. Tuza Ariko we nari narabuze ntibabure. inzira babigenza. Hanyuma Eh. uzajya ugira gutya gutya. Eh. Urabibona? Ndabireba. Aka ni kakandi karimo imyambi n'amasaka. Ndakareba. Aka ni kakandi karimo imyambi gusa. Eh. Uratureba? Ndatureba. Hanyuma Nese n'aka karimo bakina imyambi gute? gusa. Wowe ukuntu uzajya urya rero, Eh. uzajya nyine ubabwira ati mushete tu bibiri, ukunguka bibiri bikaba bine, bitanu ukunguka 10, yewe n'agatungo bagashyiraho tukakabarira, sibyo? Nanjye sitasiyo nkacyura amafaranga. Eh, nyine wowe Eh. kuko ni ibintu tuziranyweho, nzajya mba n'ubundi tuzajya dufata amafaranga y'igishoro. Nashomereye we. Wowe ukine urye nanjye nkurye, umuntu nahagera azajya avuga ati "Eh, noneho twakize burundu." Sawa. Urumva? Aho na ibyo byo nabyumvishije. Mana yanjye. Ibyo rero nibirangira, N'abakiriya nzabashaka. umuntu ngiye nashyira kuri nzabizana. ka kaboro karimo imyambi ni None se leta n'amasaka. nidufata? Ibyo byahita ariko si bwo bitunze imyambi n'amasaka. Wowe kugira ngo umurye, uzajya uhita nimba kari kubutse gutya, uzajya uhita ukubura ugaragaze hahandi harimo imyambi. Ah, aba arariwe. Ibyo si byumvikanye? Nabyumvise. Urumva tuzajya dukoreramo angahe ku munsi? 100 bizajya bivamo. Noneho rero Eh. reka noneho duhure ku munsi w'isoko dutangira akazi kacu. Okay, nta Eh, ibyo byo ndabyumva. Ibyo ngibyo rwose. Ibyo Ngaho byo igendere. ndabyumva. Igendere, igendere kabisa. Ko wibereye muri ibyo, urabona abana badakeneye ibikoresho byo kujyana ku ishuri? Umugore ndi umuntu mwera ndi ukuntu uba aho tumaranye twicaranye aha ngaha mmerera ku mubira. Mbese urabona abana batazajya ku ishuri? None se ubwo amafaranga nyakwereka ntitwirirwa nicara n'indwara maze gukira, maze gukira, maze gukira. Ariko Mana yanjye we, ubu koko nzabigenza gute? Garuka hano mubwire. Dore hari amasake abiri, mugenda muhitemo imwe ariyo mujyana guha abana bagenda ku isoko, kandi ntibabahende. Ibyo babaha byose haravamo amafaranga y'ibintu byabo bari bukoreshe. Ngaho imbere, genda. Muzane iyo sake muyijyane ku isoko babahe amafaranga kugira ngo tubone amafaranga yo kugura ibikoresho by'ishuri, kandi ntibabahende. Bana yanjye, kuko injabire nk'izi ngizi zineza abayisi. Ubu uyu mutipe ko yatinze, kandi njye nanga abantu batagira gahunda rwose, simbikunda na gakeya. Njye ubundi reba igihe nahagereye ngo ambeshya beshya, kandi abatekamitwe n'ubundi bo b'imihanda agenda bamenyereye. Asa ko yivorogota wakabwa we. Ne nakubuze. Ni boss, ni boss. Nageze igihe nagutegerereje. Ariko sha, Igihe nagereye. ikigaragara cyo ko urakubiswe kabisa. Ndashonje nyine. Mu gitondo. Mu gitondo. Saa 11 sha, ngaho n'izo boro noneho tutangire akazi kacu gace. None se nyine. Akira. Sa n'izo boro za Mba nabizanye. Ufite inoti se? Eh. Ntazo ufite? Ntazo. Ntazo ufite, gira nkwereke uko ubigenza. Fase nayakurayo ko amafaranga nayabuze? Amafaranga se ni nk'inda ku mutindi, ni nk'inda ku mutindi. Njye narayabuze rwose amafaranga. Wowe rero urumva se aya ngaya arashira abantu batari baza. Fata aya ngaya sha, aya ngaya nyine urajya usheta nyine, nanjye nyakenyerereho nyine. Aya. Hanyuma ubwo nyine urajya urya cyane nyine, bigaragare ko wariye tu. Nta kibazo. Amafaranga nyine kabisa. Tugiye gukora umuti. Tugiye kuwukora. Sha, Se, ko turabona. nta n'akantu wasize wazanye turarambikaho shaho? Ariko ntacyo bitwaye. Ibyo bintu sinigeze mbitekereza. Aya, sha, Rega we, ibi bintu ni ubwa mbere ngiye mbikinye. Ni ubwa mbere nyine, ariko none ubwa mbere. se dushake inoti se? Niko gushaka amafaranga Turashaka bimeze. inoti. Undi y'amafaranga yabuze niyo n'umuntu wamwica, ariko Wowe rero, ukayakunda ukayabura. wowe se ntituzabica, tuzabarimbura sha. Aba data we. Urabona rero ubu nyine tugiye kubatuburira. Urabona hari hirya hari abantu bari kuza tu. Denda hari hirya bahari. Bagere hano ibintu twabisoje, dore ni kakandi nyine karimo twarusanga nakubwiraga, ubwo nyine ndajya ngacurika ukuntu nyine tube turabaha ikintu. Ibyo byo maze kubimenya. Ni ukuvuga ngo rero utombora n'uwariye kwa kamasaka, uko imyambi ntacyo tumuha, natwe uko imyambi ntacyo tumuha. Abe na pa. Tombora wariye kano kamasaka gusa. Umuntu agacanga, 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 ntakahe. Jewe nasize ahangaha Ahangaha. 3000. Wayatsindiye, wayatsindiye. Akira rwose rwose. Amafaranga yanjye. Salama stars. Salamu. Meze bite se nzara? Iteganye. Ndimo ndakorera. Ukiraho 1000 ukarya 2, wakira 5 ukarya 10. Ndimo ndakorera ifaranga kuri aka kagabo. Ibi bintu nyine agatombora naka k'amasaka, aka k'imyambi ntabwo karya, n'aka k'imyambi ntabwo karya, atombora rero k'amasaka gusa. Ugakurikira ukareba nyine ak'imyambi aho kagiye, ak'amasaka aho kagiye, ugakurikira ukareba wakabonye ninde. Ukiraho 2. Njyewe. Ehe. Phone yanjye nayiguze 20. Iyo ngiyo turaguha 40. Reka se nirambikire. Rambikaho nta kibazo. Aha. Ehe, warira. Yego data. Noneho iyi ngiyi nayiguze 70. Njyewe Muribwa mute? Iyo ngiyo 70. Witonze mbanze nkwereke mbere y'uko ukira. Muri kuribwa gute? Ukurikire neza. Kandi kari. Agatombora ni kano k'amasaka. Ariko se man. Ak'imyambi nigatomba Mbese hano. mbanze nkubaze. Ehe. Nta kuntu nashyiraho 500 nkagaruza phone yanjye se? 500 nk'ubugorosha, ahangaha ntabwo ari bakina 500. Hanyumvira kweri. Jya mu kiryabarezi. Acanga neza nanjye nkireho. Shyiraho iyo telefone rata, ehe, tuguhe. Iyi ngiyi ubundi murampamagara. Turaguha ubwo ni 70, si 70 gusa se? Turaguha. Acanga neza. Ehe, kurikira noneho. Murampa 78 nsubiza. Tunayigusubiza. Utomba no yariye kano k'amasaka, uw'imyambi ntatombora, n'uw'imyambi hano ntatombora. Ukurikire neza. Nyine ubwo navuye. Wakurikiye? We, turamuha. K'amasaka kari hehe? Twayitsindiye nayo. Igende, igende. Witonze urebe ko None se? witonze urebe None ukuntu iki? bigenda. Abundi ntabwo nta nubwo muri kureba, ariko nimba ufite ayandi wakigaruza. Hoteli naziguze 500 ntacyo. Koteri za 500 nta kintu hanze twakumarira. Teri. Ngareka duteranye ikibi 1000. Si bya 2000. 1000. 1000 turabaha 2. Ntari, Mushyire, fasha. Ntacyo. Fasha, fasha. Turayabahekenya we. Noneho ukurikire neza. Agatombora nabivuze ko ari kano k'amasaka. Wapi man. None se bano Ak'imyambi ntigatombora, na hano ak'imyambi ntigatombora. Ukurikire neza, kurikira. Ak'amasaka kari hehe? Ngaka. Nako ngako. Reka nk'ibiburire, Oya, reka oya, oya. nk'ibiburire. Ntabwo ibyo bibaho, ntabwo. Ukuntu se kubera Ibyo ntabwo biba muri ibyo? bet. Tombora utegereze sha. Ehe, ni ak'amasaka rwose twakurikira. Nawe ubundi se? Gusa urumva wandiye kandi umbwe kara k'amasaka. Ni ak'imyambi sha, genda ngurushe ni mwese. Ntabwo warebaga? Noneho nawe rwose. Ntiwarebaga se? Ngaho ntacyo tubyihoreye. Nawe ubundi se? Mutazi. Mushyireho n'ayandi, mushyireho n'ayandi, mushyireho n'ayandi kabisa. Murashiriwe se? Twimuke. Shyireho n'ayandi, shyireho n'ayandi. Inkweto, kura muri izo nkweto, kura muri izo nkweto. Hari n'abandi baje. Inkweto turazibarira 2. Reka reka. Rebere si inkweto igura 2. Inkweto turazibarira 2. 2. Inkweto zirahera. Zirahenda, nangahe waziguze? Nangahe? 20 sha, gende byo zigura 500. Zana turagushyiraho 10 nta kibazo. Turagushyiraho 10. Zana. Zana hano, zana hano. Mukurikire neza. Shyiraho izo nkweto sha, umuntu abanza zirye. Utombora n'uwariye hano ku masaka. Uw'imyambi ntatombora. Uw'imyambi hano ntatombora. Ubakurikira neza. Reka nirire, reka nirire. Ishyiraho, shyiraho. 5 byanjye. 5 byawe. Wose gukina sha, wose gukina. Yewe we nzanaguca, nge nzanaguca. Wowe urataha. Isake. Isake. Aba ni abaju. Isake. Ntacyo. Undi murambaza iki? Undi murambaza iki? Uzi ambagize he? Ubundi mwacyumeka. Ubundi wowe wasanagura mu mbona. Umuntu wese nkuzanye he? Umuntu wankuzanye. Umva reka nkubwire. Niwongera kuzana uriya muntu. Oya ariko man. Nose ngize nose. Uriya muntu wasawuzana. Nose ari iki? Umunsi biriya bintu murimo murakora biremewe. Kandi njyewe nanabavugisha ubu ngubu. Ushyiraho noneho, ushyiraho nkuko ushaka. Sha, umva se, nanjye ndasheka. Kurikira neza ubone uko urya inkoko. Nurya turaguha 5000 bijyana n'iyo nkoko. Akajya ni kano k'amasaka, k'imyambi ntigatombora, nana k'imyambi ntigatombora. Ugakurikira noneho, k'amasaka ni akahe? Ehe, shyiraho neza. Amasaka. Imyambi. Nanjye ndasheta, nanjye ndasheta. Ndasheta. Kaka turashaka inkoko yacu ntabwo twabyara umunsi w'inkoko yacu turahamagarira polisi we. Ibintu bifite inyungu ukazana ubugoryi gusa ntabwo Cyakora aho ndakwemeye. Reba telefone, sinakubwiraga 100, telefone ifite iguza angahe? 2, 3, reba amafaranga Kiraza ahubwo tugabane batabatugwaho iyi sake turayibaga ntabwo tuyigurisha. 50, 50. Nababonye turagabana, nababonye nta kintu mwabwica, turagabana, ntacyo kibazo, turagabana. Reka nyine. Gabanya, Gabanya amagambo. Gabana n'ubundi wowe. Umbwira ni Tuza. Ni mumare ahubwo banza umena agafone kawe, ahubwo banza umena agafone kawe, banza umena akanjye. Itonde tuba tugabane nako turakabarira nyine. Itonde. Ariko ubanza ukame. Ngaho tuza. Shaho ikintu cyose ubundi iki ngiki giturutse isuri ikuzanye ubundi ntacyareka turazakira. Amaniga n'ubundi ahubwo twajya tunakorana rwose. Dufashe inkoko tugiye kubigenza. Nakoze izaneho. Amafaranga ari he? Ntabwo narimo man, ari he? Ari he? Ntabwo Ubundi inkoko y'imwe mwajyanye. Mwajyanye. Mwajyanye.